Ma jewe oya yereka tujye tuvuga ibintu mu mazina yabyo abana batazajya banegira ngo turi kugira umuntu numwe twibasira hano ari status ni yumu pasteur witwa nde witwa Pastor Fan sibyo ngo rero Claude ntagira aho abarizwa we icyakora yabonye umugore ufite amafaranga aramwinjira yashira akagucika ni ukuvuga ngo yarabanje yinjira umugore uba mu mayaga ari naho nawe avuka babyarana abana babiri aramuta yinjira undi ikigari ikinyinya babyarana abana batatu ngo ntibabaye batanu uwo nawe aramuta noneho yaje gushaka undi bakora ubukwe witwa Godance babyarana umwana umwe babaye batandatu ndababara kera ngo njyewe ndavuga ibintu biri hano ntabwo nshaka umuntu avuga ngo nibasiye umuntu ndavuga ibintu biri hano bifite ibimenyetso n'umuntu yambaza nkabisobanura babaye batandatu ndi kubababarira uwo mugore yaje kumenya abo bagore bose yagiye atana abana niko gusaba divorce nsubiza uti umugabo cyangwa se umbambe umuvandimwe inshuti umusengana yakoze ikintu cyangwa se icyaha cyangwa ikosa uramuhana ati yakanga ukamuteza inshuti byakanga itorero asobanura ko ntacyagira mutesa ikiganiro wowe wakibonye ndumva hari aho nakirabutswe ndeba akantu gato regura uriya mubyeyi ndamukurikirana bombi ndabakurikirana kuko bombi bagira inyigisho nziza bombi nkunda amagambo yabo hatanagira n'umuntu reka mba amakiriyaringa hatanagira n'umuntu ukomeza kubona narakomeje kuvuga kuri ibi bintu wagire ngo hari mfite intention yo kugira umuntu wari we wese nibasira oya ntawe nibasira ahubwo aho ngomba gutanga ukuri genda gutanga sinjya mvumba ibirayi ni cyangwa ibishyimbo gye nuko nteye uvumba iki aho ntanzu nubwo yaba ari umugabo wanjye cyangwa umwana wanjye aho agomba kuvuga ukuri ndahavuga ntabwo ngutinya ngo nuko uri umuntu wanjye ngo ndagukunda uriya ni umuntu ugukunda araguha cyaha sibyo akanaguhana abantu babyumve ntihazagire umuntu bifata nkaho hari umuntu mba nibasiye oya kuko ngiye mvuga no ku mpande zombi rero ishyari ryo nubwo twebwe turimubonamo wakaba ataryibonamo buriya ni bubizi n'umutima we n'imana ye sibyo umutima we n'imana ye ariko ako kantu ko jyewe ntabwo wakankuramo ntabwo wakankuramo nubwo yabihakana ni bubizi n'imana ye ariko jyewe ntabwo biri bukureho ujye uko mbibona nuko mbibona rero ku kijyanye no kuba mwene so yakosa ukamuteza umuntu umwe ukamuteza uwa kabiri ukamuteza uwa gatatu uwa kana kazeraho n'uwa gatanu byakwanga ukamuteza itorero icyo ngicyo si cyo kuko sinacyo yakoze niyo mpamvu mvugisha ukuri jyewe hano mukumva ko jye mfite umuntu nibasiye nta muntu nibasiye nta n'uwo nibasiye sibyo ibyo ngibyo ari kugerageza gusasira ikosa yakoze ibyo si byo yakoze kuko hano kuri YouTube hano kuri kamera nta torero rihari ntabwo ariko yari kubigenza kuko hano si mu itorero yari kubijyana mu itorero aho babarizwa aho basengera si cyo rero yakoze yishaka gusasira ibyo yakoze ngo yerekane ko ari byiza cyangwa se we yarimo agerageza gukemura ikibazo ntacyo yakemuye ahubwo yateje ikibazo impamvu yateje ikibazo ni uko jyewe Albert nimba dufitanye ikibazo before ikibazo tuba dufitanye tuba tukiziranye aho kugira ngo uzusange tukiganireho tucyumvikaneho tugikemure ukajya ku ruhande nkacyumva n'abandi bantu ikibazo twari dufitanye kiziyongera nzakurakarira birenze uko nari nkurakariye kubera yuko wanteje abantu icyo rero nicyo yakoze yateje abantu umutesi we abyita mu itorero iri ngiri si itorero sibyo yari kujya mu itorero umutesi asengeramo cyangwa we bahuriyemo imyemerere cyangwa aho bafite za ndanga kuko hano nabisobanuye iri ngiri iyo riza kuba ryitwa itorero ntabwo mutesi hari abo twari kumutera amabuye ngo tumwumve nabi ko ari kumuhana nk'itorero kuko itorero ntabwo rihana nk'uku nguku bamuhannye kuri iyi mihanda iyi mihanda hari abamuhagurukiye barahagara bamera batya sibyo nyamara mu itorero barabyumva bakanumva ko wakoze amakosa bakagendera muri za ndangagaciro bafite mwumvikaniraho na kirazira zabo n'aya mahame bagenderamo bagorora umuntu hano rero ntabwo twamugorora ahubwo twaramukomerekeje kurusha cyane
rero yivuga ngo yamuzanye ku itorero ntaga ari itorero ntaga ari itorero cyo cyo sinkemera arabasubiza ati Yesaya hanuye ibyanyu neza mwanjyarya mwe nkuko byanditswe ngo ubwoko bushimisha iminwa yabo ariko imitima yabo indi kure basengere basengera ubusa kuko imyigisho bigisha ari amategeko y'abantu ako niko nshaka kuvuga ku kanyuma basengera ubusa kuko inyigisho bigisha ari amategeko y'abantu ndashaka kuvuga kuri icyo kintu nk'umushumba icyo yari gukora yari kuza kigisha agatanga burahari ikintu ubwiriramo umuntu udatonze umuntu rutoki pastor haranditse ngo ururimi rwiza ni rwo ruhuza inda y'umuntu kandi amagambo meza yunguka yunguka niyo amuhesha guhaga ururimi ni rwo rwica kandi ni rwo rukiza abarukunda bazatungwa n'icyo ruzana ururimi rwanjye nanjye narushoye bitewe n'impamvu nta muntu nashinguye nta muntu najyanye nawe nahirikiyemo ngo agwemo hanyuma umuntu avemo yajandamye cyangwa yasomye inkeri ni amagambo bakuze mu bigano bitandukanye ayo mazina y'abo bantu ayo magambo yabo niyo nasabye mu mazi kiriki ndakoze cyane ahubwo noneho kugira ngo kumenya inkuru nziza kuruta ibindi umaze kuvugana na Eliane niyo nanjye nda nguwanga mazimwe abambwa habona abandwa habona n'ukubandwa n'ukubandwa pana kubambwa abandwa habona n'umugani wa Kinyarwanda nguwanga bazimwe abandwa habona yewe nizanira makuru kuri Teresa imashaka ibintu biza binduheraho ngo bavuze oya atagira nubona mbivuzeho ngo avuge ngo nkuyu azanye Claude gute Claude ni inshuti yanjye gusa ntabwo ibintu yakoze aribyo nubwo bisobanuye ntabwo arampunze sinoze sinoze pe ntabwo biriya bintu yakoze ari byo biriya bintu ni imigenzo y'abapfumu nababwiye umurongo mu gusoma uriya iyo ukoze ikintu ukagiherekeresha amagambo iyo ukoze umutongero sibyo kandi uwo mutongero iyo ikintu utongereye cyangwa se umuntu ukoreye adafite imbaraga z'Imana zimuriho umutongero umugiraho ingaruka ubumensho ni izina ryerega none se izina ryawe kuki habayeho kwita abantu amazina kugira ngo tugire itandukaniro nubwo abantu bitiranwa ariko uko biri kose uwo mwitiranwa hari imbaraga zishaka wawe undi mufitanye ikibazo wawe undi umutima wawe uri gutekereza nubwo nashobora kuvuga baraka hari n'undi baraka ariko kuko na mention imbaraga izina baraka za mbaraga zirakurikirana wawe undi dufitanye na wawe undi mu mutima wanjye birimo bishya urumva ziriya rero ni imbaraga gye ukuntu nabibonye ziriya imbaraga nagariza umukozi w'Imana anyihanganire na namwihamagare kugira ngo abantu batanagira ngo ndamwibasiye ni inshuti yanjye ariko gye wahari aho ukuri ndahavuga ziriya ntago ari imbaraga z'Imana sibyo biriya ni imigenzo ni it's a ritualist ni rituals ni imigenzo kuko umugenzo wose ni ikintu ukoze ukagikurikiza ukagiherekeresha amagambo ubutongereye ubugitongereye cyane sibyo kandi mu banyarwanda baravuze ngo hica iki hica umutongere tukagenda yes reka nizere ko gahunda zimeze fresh nizere ko muri amahoro nta kibazo na kimwe gihari natwe turakomeye turashima Imana ndi Arbenio saba reka nshimire mwebwe mwese mudahema kuba abanyamuryango bacu cyangwa se ababaye abanyamuryango bacu muri abantu muri abantu bagaciro kuri twegeranira bameze utese ndaho uzi ko bazagira ngo mbere y'ikiganiro hari ibindi bintu dukora kereka wagushyize kuri kamera bakagukurikirana bakareba kubera iki ukuntu uri kwigira niyabunye nanjye mba nayunze nubese mba ndi kwigira nti ibintu bidasanzwe kugira ngo ubanze usetse umuntu mujye gukorana oya ntabwo aricyo mbangamije uri kwigira ngo abo batipari bahita bakiba abandi b'abaraperi bakubanye intoki ati ndashimira abantu bose bakoze subscribe ndashimira n'abahisemo kuba abanyamuryango bacu ariko ni ibisanzwe nyine abantu umwe urebye uburyo ari kubashimira ameze hari n'ikinyabufura cyinshi ubanza n'utarakora subscribe yayikora kongeraho ni ariko nubundi ngiye ikinyabufura ndakigira rero bazi ko ngiye nitonda ntiho basohoye Kigali bitonda
Kuriya nibyo. Wese subize ni watanga ubwo buhamya. We utazamfungisha. Nagufungisha kuri inde. Niwe se usheri wawe yavuga ko mbizi. Oya ukumbona gutya gusa. Kubona gutya yana. Kinyabufara ni cinshi. Ntago mvuze ko hari gahunda uzin. Sharbeti mubi. Mvuze ko nitonde ntago mvuze ko wabwira ko hari ubundi buhamya cyangwa se akandi kantu ufite kumwe ari. Nta muntu dufite. Ayira ari kumeze neza nta kibazo. Ndashimira Imana. Biracamo nta kibazo na kimwe ufite? Ya, ikibazo ntago cyabura. Ahubwo habaho gushima Imana kubwo ubuzima. Ya no kubwo ibindi iba yagushoboje. Naye ubundi ibibazo byo birahari byinshi cyane. Ushobozwa n'iki sawe mu bibazo kugira ngo ukomere kandi bihari. Chase ni imbaraga nyine Imana itanga no ubundi nta muntu bavuga ngo arabyishoboza gukomera. Ikibazo ari giye kiza kikagukubita. Ugacanganyikirwa amatwa akaziba hakazamo ubuduha. Igihe byari byabaho ukagira ikibazo mu buryo bumeze nk'ubwo gusobanura. Nkumva mfite ama stress menshi nko numva mfite ama ubuduha mu matwi. Byari byagenze bite mugabo yari yakwanze? Kwangwa n'umugabo ni ikibazo. Cyatuma ugira ubuduha mu matwi? Cyangwa byaba ikibazo. Ntabwo ari ikibazo. Ikibazo cyabugukiye ku buryo bahangayika gutyo. Ikibazo ni amafaranga wa muntu. Umugabo ntabwo yanyanga agiye ngira ubuduha mu matwi. Anyanze se hari abandi bankunda. Cyane. Cyangwa hari abandi baba gukunda. Bankunda. Cyangwa bashobora kuba banankunda ubwo undi yanyanga bagahita bitorera ibyo banze. Aka video nabonye umugabo yirukanye umugore we afata ibintu pakurura ashyira hariya ari kumwirukana nyine ngo ave mu buzima bwasohora. Noneho hari hari undi mugabo ku ruhande arabyitegereza abona wa mugore aramwitegereza abona aramukunze arangize uko umugabo we apakurura asohora hanze umugabo nawe akongera agapakira ashyira mu modoka kuri finali ahita aterura wa mugore ahita ajyana mu modoka ye. Wa mugabo yagarutse yiruka nka samuterera avanayo umugore ati garuka mu rugo. Urumva abagabo hari igihe nyine wigira nabi sibyo uzi ko ari we kamara. Wamenya ko hari uwundi ku ruhande wapfiriye uwo nguwo urimo wigiraho nabi uhita utuza. Ariko ntabwo ari abagabo gusa n'abadamu bibaho. Ni impande zose. Hari igihe umuntu yigira nabi azi ko ari we kamara yumva rwose ko nta wundi wakwemera usibye wowe wakugiriye impuhwe akakwemera wakitera ikirungo gutyo cyagufata ukibagirwa ko umugabo wawe yaguterese uri mu kaniforme ahubwo se mu kaniforme se uri Suzana ahubwo ukibagirwa ko yaguterese uri Suzana wamara kumera uri we Suzana. N'umuntu umeze ute? Suzana ni slang abantu bakunda gukoresha nyine ku muntu uba wari umeze nabi. Ari akantu nyine k'amafutika adafatika. Hanyuma akaza ku ufatika akubita ibona hararyamya neza gutyo. Abantu bavuga ngo umugore agomba kuba ngo indaya y'umugabo we buriya ari byo biba byiza kurusha ubaye indaya y'umugabo wawe mu buhe buryo ubwo indaya ntibakoresha iryo jambo indaya ntibabyumve kumukubita ibere yagira ngo ugashyira ngo akaguru ngo hariya ntibabyumve nabi. Impamvu baba bivuze gutyo ngo umugore aba agomba kuba indaya y'umugabo we baba bagira ngo nyine za tekinike cyangwa se bya bindi abagabo bajya gushaka mu ndaya nawe ubigire umufatishe mvuga ngo abone ntatandukaniro nta handi abikeneye niba arabifite. Umwanya buriya inda ziba zifite mu buryo zikora mu bintu byabo umugore buriya yapfa icyo kibazo abagabo bajya banumva abagore babo rega indaya we indaya iri mu kazi iba igomba gukora ibintu mu buryo bwa kinyamwuga nyine kuko iri mu kazi. Rero umugore aba afite inshingano nyinshi aba afite urubyaro izo nda bamuteye arimo akururana nazo urwo rubyaro aba arimo yitaho urugo iki indaya rero ntago rwose bajya abagabo ntibakarenganye abagore babo bavuga ngo ibingibi ngo we hari ibyo udafite ngo niyo mpamvu ngiye kubishaka ajya gushaka ibyo ngibyo hanze abyemere ko ari ingeso yamunaniye ariko ntakitwaze ko harimo uruhare rw'imyitwarire y'umugore we. Abagore ni abantu baravunika cyane. Rimwe nigeze nganira n'umugabo arambwira ati najyaga nsambana ngacinya umugore ariko ikintu cyabinkuyeho umunsi umwe sinageze gusambana n'umukobwa w'indaya
turangije rwose ati mu 1500 ariko akaba yaravugaga katahaza inzoga twari twamwe ati banwa nka samuterera ati none wase namugura inzoga nyine zirenga ku ibyo 500 ku ibyo 50 nari maze kumwemerera none ntayamuhaye yahise ambwira ngo ndumugabo w'imbwa ati none ngeze mu rugo iryo jambo umugabo umugore yarimbwiye uti ndaya twaryamanye ngeze mu rugo uti nahageze nasinze madama nkuramo ishati amuramo inkweto ataranyuhagira nti aramanagora ndaryama icyo kintu cyase kintera kutongera guca umugore wanjye inyuma ati baze mvuye ahantu banyisindaya banyisimbwa nana bahonze ibya mirenge ntahaye n'umugore wanjye ngeze mu rugo umugore wanjye nabaje nanaciye inyuma ntanahaye ibyo byose anyitayeho ujye mububa buri umuntu wakwemeye abagukunda aba nakwemera ibintu byo kumuca inyuma ubu mubabaje kandi ububabaje n'Imana uciye umugore wawe inyuma cyangwa umugore cyangwa uri umugore ugaca inyuma umugabo wawe nta kintu wamuburanye ntaki uvuga iti yenda nimvuga gucyo ngo nta kintu wamuburanye abantu ntibumve ko ukigikiye abantu ngo nimba buze ikintu yiruka nkajya gusamba kugira icyo umuburana ni za nshingano z'urugo urumva hari ukuntu umugabo kandi bikunda kuba karari sibyo hari ukuntu umugabo yenda ashobora kugira ikibazo yenda akagira ikibazo cy'uburwayi atagishobora kuba ku rugo urumva bidashoboka nyine byarahagaze burundu icyo gihe umugore ashobora kwirwanaho ku ruhande we sinamutera amabuye nawe ngo mwite ko asambanye cyangwa ngo mwumve byacitse sinamutera amabuye kuko aba yararebye akavuga ati ngomba kumutunga nkamurwaza n'iki ariko nubwo murwaje hari ibintu adashoboye akareba ku ruhande ntimujye kureba ku ruhande ntabwo mubwiye ngo murebe ku ruhande ariko uwo ngo ugiye muri urwo rwego atandukanye n'ugiye nta kintu yakuburanye agira mu biremenye uryana uyu mubiri uranzonga niko akantu ubucametsemo ngo atashoboye ngo kugira icyakubara kuki utakihangana se ego kuko uba utarihanganye ngo ugume iwanyu ego kigali mbabarira waraje kumureba ari cyo ukurikiye hari umukecuru uretse kuganira kamanya dede ambwira ati twarabimenye ikidukura mu rugo ni ukurongorwa ubundi uriya niwe wanjye twarabimenye ikidukura mu rugo ni ukurongorwa umukecuru ari hejuru cyane none arabeshya reba serivisi zose ziri mu rugo sibyo umuntu yashatse uburarya ukaryama ukambara byose ariko ikintu kiba kibura ni kimwe kubaka urugo ndabyubashye reka mbivuge mu rugo kubaka urugo no gutubura umuryango n'urubyaro oya ntabwo aho naho naba bitanze muri ubwo busobanuro byaba atari byo kuko abantu bose bashyingiranwe ntabwo ariko babyara kandi ntabwo bisobanura ko kuba batarabyaye nta muryango bafite nabo bari umuryango yego utarimo abana ariko nabo buri umuryango hari ikintu ujya ureba muri ino minsi ngo z'ubungubu ukababara ndakibona nkababara cyane nk'iki ingo z'ubu ziganjemo ibibazo byo gucana inyuma guharikana biriya bintu birambabaza kuko hari igihe uba usanga hari uruhande rutsikamirwa kandi nta mahitamo rufite yo kuba rwafata indi myanzuro kandi nawe adashoboye gukora nk'ibyo mugenzi we akora rero uriya muntu ikintu akora abaho mu buribwe yego ubuzima bwe bwose niko nabyita abaho mu buribwe adafite icyo yakoraho bariya abantu barababara hari n'upfa ukavuga ati uyu muntu koko aragera iyo agiye ukurikije agahinda bavanye kuri iyi si rimwe na rimwe ugasanga hari n'abapfuye bazira ibibazo nk'ibyo akabaho mu buribwe nk'ubwo akagera igihe akagira ikibazo cyo mu mitekerereze cyangwa cyo mu mitwe akaba yaturika nk'imitsi y'ubwonko kubera kubabara cyane bikamuhitana agapfa gutyo rahira reka mbyite kukubahuka hari umuntu urakubahuka gutyo ushatse azi ko ushatse akagusaba ko muryamana cyane benshi cyane akagusaba ko muryamana
none se ubundi ugira ngo kuba umuntu yubatse urugo kuba umuntu yarashatse bikuraho abafite irari ryo ko bamwifuza ibarabara babahari irari rihorahoraho ku bagabo ashobora kugira irari umugore wubatse cyangwa se n'umusore akagira irari umugore wubatse cyane none se n'abagore hari abagirira irari abasore kandi abagore bubatse n'abagore hari abagirira irari abagabo babandi bibaho ni ibintu ni kamere ya nziko buriya umugore atagirira ari nyina ategeza akateretse muri iki gihe siko bimeze muri iki gihe basigaye biteretera na cyane ko basigaye bafite amafaranga umubare mwinshi w'abagore basigaye bafite amafaranga basigaye biteretera none bo bateretesha amafaranga araza akangura atega ikofi ukikoreramo akangura ndakugira ariko ngo hari nabigurisha abagore abasore bigurisha aba hari rwose ategereje umugore wakoze ikofi akaza akayimumenaho nawe akajya gukora akazi akahe kazi ubwo kazi ko kumushimira hati basha kwishima ngo hei kusubirishamo ntabwo byumvishe akazi ko kujya kumushimira hata basha kwishima hari ukuntu nko mu mugongo kuboko kudashobora kugerayo uburyo ukangaje umuntu uzajya uza kugushimira ko bitoroshye wana Rakanunya ndera. Sige banyirukansa sha usugunjana mu bishego. Gute aya nta bishego mujyana. Sibyo si bishego. Oya laira na bishego rakujyanyeho. Ziko abantu badukurikiye banera mabuye. None se mwabantu murabona atari ariko niba twaganiriye ibibazo bihari mu ngo ibiki n'ibiki ubwo bihuriye ariko nta nibirenze ko turi kwigisha abantu kandi turi no kuvuga ibintu ntabwo turi kuvuga ibintu mu mazina yabyo iki kiganiro n'umwana yakireba cyane atari wa mwana washize isoni ntabwo yamenya ibyo tuvuga ibyo ari byo hano turi kubyubaha ntabwo turi kubivuga wa mukecuru niwe we ahamagara imbwa mu mazina yazo umva nimba nimba ari iki narakivuga uko kiri nimba ari kabutini nukayihamagara kabutindi ni kandi arubega naje guhinduka maze guhinduka se gute warahindutse avuga imbwa mu mazina yazo sibyo ko nabyo si bibi ni uko nyine kubera turi mu isi y'ikoranabuhanga bisigaye byumvwa n'abadakwiye kubyumva n'abana n'ibiki ugasanga nabyo ntabwo ari ngombwa ko bivugwa uko byakabaye ariko ubundi ni nko mu bantu bakuru yewe tuvuge ngiye kubigisha ku bintu nk'ibyo ari ryo somo mfite ni ukubivuga mu mazina yabyo cyane nkatanga n'ingero ubwo rero hano kuko tuba duteganya ko abana bacu bazabyumva abandi bana abandi babyeyi nabo babyumve turabyubaha kandi nibyo kubahwa nibyo kubahwa bwashize rutangira rw'amaboko niba ari ukumbwira uti abanyarwanda bashize isoni bita amazina mabi undi hari ahantu bitaga ngo igitubura muryango bo baratana bakuraho umuryango oya simbizi nibyo bakuyeho niryo jambo yavuzemo ntabwo mbizi n'umugabo dukurikiye ufite gahunda yo guca umugore w'inyuma nabihagarike ni ukuri ibyo bintu byaba ari byiza cyane buriya nibyo nababwiye si ibyo mpora nanabibwira abantu nimba mfite umugabo urumva nkaba mfite umugabo nkavuga nti mfite umugabo wanjye tubana muri ubu buryo buri kimwe cyose ndakibona si ibyo aho kugira ngo muci inyuma si ibyo nabivamo nkasanga wa wundi nakunze wundi ngiye niko numva nakemukaye ni nako bimeze aho kugira ngo umuce inyuma nteze ibibazo nasaga n'ibiki numva ntakimufitiye amarangamutima numva ntacyumva ntagitewe ishema no kuba umugabo wanjye ntitugirane urugwiro hahandi mu cyumba cy'abubatse nabivamo
nabivamo rwose nkafata umwanzuro ngasanga uwo numva afite amaranga mutima nuko bimeze nuko bimeze wazasanga nawe mu icyo cyumba bitameze neza nabwo ugashaka undi se oya ho nawe waburi mumeze nkuri gukina makarita wa umeze nkuri gukina makarita se waburi mu iyo mikino anacha badukurikiye abagabo bo bagore niba bimindaya zabo abagabo nabo niba bakiriye abagore babo kugira ngo bigende neza izo sengane bajya gutanga mu munda ye abazije bazigira abagore babo kumugore wawe yanazibyaza umusaruro agateza imbere urugo cyane kandi akanakubera indaya nziza wonesha umutwe bagira ubwashye twari kuganira uri kumbwira ngo Eliane agira ishyari n'umunsi nabonye ikiganiro bari kumubaza ati ese ubundi ibintu byabaye muri kanga ukabizana ubu ngubu uti bimeze bite Eliane arasubiza uti umugabo cyangwa se umbambe umuvandimwe inshuti umusengana yakoze ikintu cyangwa se cyaha cyayikosa uramuhana ati yakanga ukamuteza inshuti byakanga itorero asobanura ko ntacyagira mutesa ikiganiro wowe wakibonye ndumva hari aho nakirabutswe ndeba akantu gato reguriya uriya mubyeyi ndamukurikirana bombi ndabakurikirana kuko bombi bagira inyigisho nziza bombi nkunda amagambo yabo hatanagira n'umuntu reka mba makiriyaringa hatanagira n'umuntu ukomeza kubona narakomeje kuvuga kuri ibi bintu wagire ngo hari mfite intention yo kugira umuntu wari we wese nibasira oya ntawe nibasira ahubwo aho ngomba gutanga kuri genda gutanga sinjya mvumba ibirayi ni cyangwa ibishyimbo gye nuko nteye uvumba iki aho ntanzu nubwo yaba ari umugabo wanje cyangwa umwana wanje aho agomba kuvuga kuri ndahavuga ntabwo ngutinya ngo nukuri umuntu wanjye ngo ndagukunda uriya n'umuntu ugukunda araguha cyaha cyane sibyo akanaguhana abantu babyumve ntihazagira umuntu bifata nkaho hari umuntu bawibasiye mba nibasiye oya kuko giye mvuga no ku mpande zombi rero ishyari ryo nubwo twebwe turimubonamo wakaba ataryibonamo uriya ni bubizi n'umutima we n'Imana ye sibyo umutima we n'Imana ye ariko ako kantu ko gyewe ntabwo wakankuramo ntabwo wakankuramo nubwo yabihakana ni bubizi n'Imana ye ariko gyewe ntabwo biri bukureho ujye uko mbibona nuko mbibona rero ku kijyanye no kuba mwene so yakosa ukamuteza umuntu umwe ukamuteza uwa kabiri ukamuteza uwa gatatu uwa kana kazera no uwa gatanu byakwanga ukamuteza itorero icyo ngicyo si cyo kuko sinacyo yakoze niyo mpamvu mvugisha kuri jyewe hano mkumva ko jye mfite umuntu nibasiye nta muntu nibase nta nuwo nibasiye sibyo ibyo ngibyo ari kugerageza kusasira ikosa yakoze ibyo si byo yakoze kuko hano kuri YouTube hano kuri kamera nta torero rihari abantu barebe ibiganiro tuzi ko amatorero muri rusange ni iki na madini sibyo cyangwa se buri wese ahabarizwa ahasengera niyo matorero kuko ikintu kijya kwitwa itorero iyo abantu bahuriye muri icyo kintu cyangwa muri iryo gidini cyangwa muri iyo groupe runaka w'isitorero bafite indangagaciro zimwe bagenderaho bafite values nyine nizo ndangagaciro sibyo bagenderaho bafite amahame bagenderaho bafite n'ibintu bumva kimwe hano rero siko bimeze hari abafite indangagaciro zabo kwabo n'abandi bafite izindi kwazo n'ibindi bafite izindi kwazo hano rero si ku itorero icyo cyo ndagihakanya iri si itorero si cyo yakoze kuko kubizana kuri iyi mihanda kubizana kuri YouTube ntabwo ariko yari kubigenza kuko hano si mu itorero yari kubijyana mu itorero aho babarizwa aho basengera si cyo rero yakoze yishaka gusasira ibyo yakoze ngo yerekane ko ari byiza cyangwa se we yari magerageza gukemura ikibazo ntacyo yakemuye ahubwo yateje ikibazo impamvu yateje ikibazo nuko ajyewe Albert nimba dufitanye ikibazo before ikibazo tuba dufitanye tuba tukiziranye aho kugira ngo uzusange tukiganireho tucyumvikana tugikemure ukajya ku ruhande nkacyumva n'abandi bantu ikibazo twari dufitanye kiziyongera nzakurakarira birenze uko nari nkurakariye kubera yuko wanteje abantu icyo rero nicyo yakoze yateje abantu umutesi we abyita mu itorero iri ngiri si itorero sibyo yari kujya mu itorero umutesi asengeramo cyangwa we bahuriyemo
y'imyemere cyangwa aho bafite zandaga kuko hano nabisobanuye iri ngiri yo riza ko ryitwa itorero ntabwo mutesi harabo twari kumutera amabuye ngo tumwumve nabi ko ari kumuhana nk'itorero kwitorero ntabwo rihana nk'uko nguko bamuhanye kuri imihanda iyi mihanda arabamuhagurukiye barahagara bamera batye sibyo nyamara mwitorero barabyumva bakanumva ko akoze amakosa bakagendera muri zandanga gaciro bafite mwumvikaniraho na kirazira zabo naye amahame bagenderamo bagorora umuntu hano rero ntabwo twamugororo ubwo twaramukomerekeje kurusha cyane rero yivuga ngo yamuzanye kwitorero ntaga ritorero ntaga ritorero cyo cyose sinkemera kuko ibyo bintu ndahita mbihuza n'ano yavuze ngo ntabwa mwanga ngo rwose nti nawe ni ubizi buri yarega ikintu kiri mu mutima w'umuntu ni ubwe ubwe ubukizi n'Imana cyo Imana ni ibizi ariko abanyarwanda baravanga akare ku mutima gatesekara ku munwa gasesekara ku munwa uwo ni umugani wa kinyarwanda kandi hano turi mu bijyanye n'imyemerere n'imyemerere n'ibyo turimo sibyo kandi nitugendera mu migani ya kinyarwanda hari imigani ya kinyarwanda atemerewe gukurikizwa umushumba sibyo ivuga ibintu biganisha aho indangagaciro z'umushumba nkawe yego zitajye zitari atakabaye akurikiza rero nkawe yakabaye aza hano yigisha abantu nk'umushumba kukurikira Yesu nk'umwami n'umukiza wabo akareka kuza kuvuga abandi bantu kuri ime nsomera muri Mariko karindwi gatandatu ndebera muri Mariko karindwi gatandatu nahageze arabasubiza ati Yesaya yahanuye ibyanyu neza mwandyarya mwe nkuko byanditswe ngo ubwoko bushimisha iminwa yabo ariko imitima yabo indi kure basengera ubusa kuko imyigisho bigisha ari amategeko y'abantu ako niko nshaka kuvuga ku kanyuma basengera ubusa kuko inyigisho bigisha ari amategeko y'abantu ndashaka kuvuga kuri iki kintu nk'umushumba icyo yari gukora yari kuza kigisha agatanga buraha hari ikintu ubwiriramo umuntu udatonze umuntu rutoki ukigisha ntumenshoninga izina ukanigisha ukurikiza umurongo wo muri bibiliya sibyo umuntu nawe yari uwumva ariyumva agakosoka yabatazakoza ukamureka akazarimbuka akanyagasana akazabimubaza ko ntago uri nyagasani ngo uraza gushaka ubutabera bw'ikintu nyagasani niwe utanga ubutabera cyane rero kuza guteza abantu undi muntu abantu hano unashaka kwerekana wowe unashaka kwerekana ko ukaze cyane hari ibyo utunze nta wagusuzugura nta ugomba kukuca hejuru niki uri muri igishije iby'amategeko y'abantu ntabwo uri muri igisha iby'umurimo watumwe nk'umuki nk'umushumba nsuzi yaratumwe nande usanga yaratumwe n'abantu akare yavogera ntabwo rero yakita umushumba w'Imana ubwo yaba ari umushumba w'iki ntabwo yaba ari umushumba ngo abijyane mu myemerere y'Imana niki yaba ari umushumba nyine uragiye intama z'abantu sibyo yego mbivuze bino kubera yuko impamvu nshaka kugira ngo mbi clearing atagira ubona ko mwibasiye haraho twabonye genda abandi bashumba bigisha bakigisha iby'Imana rwose bakagara imbere y'amatorero bakabwiriza abantu bagakizwa bagafashwa bakagira gute ariko we ntago twigeze tubibona ibyo bintu ubwo we yahugiye mu gushyira abandi bantu hanze nje mumenya bwa mbere namumenye numva saga zabaye kuri social media atinywe amazamu avuga ko abantu bari hanze bakora utuzi two koza imirambo n'ibike ntabwo mbabona ikibwiriza cyari kurandagisha ibi bintu n'ubwishongozi buri hejuru cyane koza umura Imana itubabarire namumenye koza imirambo ni akazi kandi rega nta n'ikinaniranye ubu se twebwe hano babizanye tweze ntitwatondeho tukajya gusaba utuzi cyane kuko ari amafaranga ubuhembwa agukugirira umumaro nk'ayo n'undi nawe ukorera kandi kazi wicara muri ofisi ucuruza umucuruzi nke bose ayo mafaranga azarama none se ubu ngubu aboza imirambo barayamuhaye arayanga ngo yaturutse mu kazi ko koza imirambo kandi ko nzi ko benshi bamufashije
tubireke tunabirenge ibi bintu tuzonje no kubivugaho atazagira ngo hari nundi muntu cyangwa hari tuba turi hano tujya ngo umuntu tugira umuntu twibasira nta muntu twibasira ahubwo tuba turimo tunenga ibyo twabonye bitagenda neza kugira ngo uwumva yumve nawe yikosore yes gashamba yavuze ngo akunda mutese wari wabone ko afite wowe narifashe ko buriya we ari izi n'Imana ye ni ubizi birashoboka kwa mukunda yenda twebwe atari ko tubibona cyangwa se bihuye n'uko twe tubibona buriya ikintu kiri mu mutima w'umuntu niwe ubukizi n'Imana ye kuko bitabaye ibyo usibye Yesu wenyine waruzi kizaba kuri Yuda kwazamugambanira ariko burya turadusomye twose yamuhaga twebwe nk'abantu tutareba kure twari kubona ko ari urukundo niyo mpamvu ntabwo abantu bose bagusomye cyangwa abantu bose bakubiye ko bagukunda baba bagukunda kuko na Yuda yasomye Yesu sibyo we ko yari yabibonye mu mutima we twebwe nk'abantu tubona ko ari urukundo ariko yari afite ikimenyetso arimo atanga ati ufatuye ko Yuda yanabivuga ubona niko yavugaga abati uwo mubona nsomye ati abari yamufata ati uwo mubona nsomye wari we ya bari kumusoma ati fata inzogera umwana nabonye aririmba ngo yamubonyemo ngo nimba ari iboro ngo Yuda muri inyuma ngo mubonamo akazi ngo yasa atubuye imigati ngo Yuda murira mu mibare atubuye amafi bamwita Manoa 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 ye afite iyo ndirimbo ufite byahise ni kumurongora sinibuka oya ni uwitwa Manoa umusore banza ari n'umupapa umupapa ubana n'ubumuga bwo kutabona niwe waririmbye iyo ndirimbo ngo Yuda muri inyuma ngo mubonamo akazi ngo tubuye imikati amurira mu mibare atubuye amafi amurira mu mibare hanyuma abonye bamushaka agati iyi ni business ishyushye ntimuyazane ariko ubugambanyi bwahoze ho kuva kera cyane ubugizi bwa nabi n'impamvu bidutungura ubu ngubu rero nta birenze muri gospel rero aba ari ibicika ejo bundi wabonye uburyo Pastor Claude yagiye gushyingura abapasiteri n'abayiriyane bose yarabashyinguye kubita hasi mu bitare kugira ngo mubone ko nta muntu n'umwe nibasira hano reka iki kintu nacyo mpite nkivugaho biriya bintu Eliane nawe yakorewe sibyo yararenganyijwe sibyo Claude si inshuti yanjye turanavugana n'ushaka muhamagare none aha ngaha wumve muhamagare telefone yanjye iri cyaka telefone na muhamagara mubaze bino bintu wabikoze mu buryo katinga muhamagare katinga aragufata se Mkwazi wimu? Mahoro mahoro. Mahoro pasta. Uwe gumusiki. Mezuti. Bumuti gani? Muti gani? Jewe ndi muti gani? Okay. Nguwa maga ndi muti gani? Kuri Baraka. Kuri Baraka TV. Yego. Hari inkuru nakubonye unshaka kwibariza nimba ari ibyanyabyo nimba atari bya bindi by'abanyamakuru batubura. Ngo ariko nguherutse gushyingura abantu mu nyanja. Oya ntabwo nashingura abantu cyane. Ni ya mitwe y'inkuru? Ni nkuzwe nashinguye amagambo sinashinguye abantu. Nashinguye amagambo sinashinguye ijambo riri mu bantu. Washinguye amagambo? Amagambo yo mu bantu kanaka abantu naba bagereje mu bigarasha bakanyandikisha mu bigarasha so ayo rero niyo navuze ngo kanaka siza yandi magambo asigara iyo narindi nayasize abantu bo basigaye ari abantu kuko nta muntu twagenye ngo turwane mu mazi cyangwa twinjire mu mazi none se koro jewe ndasimba muri gospel cyane uramfasha nk'umukozi w'Imana nabigizeho ikibazo banabimbajijeho sanga hari ubusobanuro bundi nendaga gutangaho bwo muri bibiliya
mu ijambo nzi ryo muri bibiri biriya bintu biremewe karabo umugenzo nkuri ya uremewe biravuga mu gitabo cya Yesu wa Itekabwe Yesu wa ngo nambwira Israeli buri muntu wese afatibuye kugira ngo arishinge yambuke Yorodani aryambukireho hanyuma nanone ibuye kandi ni Kristo Yesu rero Yesu Petrera ntaravuga ngo ni mu mwemene yajyanjwe n'abubatsi ku mara ryaratoranyijwe rero ibuye risobanura Kristo Yesu mu yandi magambo Kristo we wararijugunye ntabwo wari ryambukiye akamwemugira ibyaha bye hanyuma ibyari bibazo bigahinduka igisubizo ntabwo nashinguye abantu ntibari barwaye ntibari bapfuye ntabwo twajyanye n'umuntu n'umwe ngo murohemo ahubwo imyuka yo muri bo amagambo aturuka muri bo niyo najugunye muri ahantu none se biriya bintu uko bimeze nk'imigenzo y'abapfumu ntabwo ndi umupfumu niyo mpamvu wagize ngo pasta iyo ugiye ukanyaragira ngo wowe urajya akanyarira nagiyeyo wagiyeyo wabonye ukuntu abantu bafata amabuye bakayegeranya warabibonye biriya bintu ni amahano reka ngira icyo mbivugaho yenda sinzi uranyunganira nk'umukozi w'imana sibyo ngira ngo muri bibiliya hari ahantu mu migani 8:21 hagira ati ururimi ari amagambo dukoresha ururimi ngo rurica kandi ururimi mbere yuko ujya 21 hera kuri 14 muri icyo gice nyine uvuze oya reka duhere kuri 20 hubwo 20:21 kugira ngo 17 baravuze ngo nkunda Imana yaravuze ngo nkunda bankunda kandi abashaka mu mwete bazakora wabyo biratandukanye nibyo uretse winjijisha winjyana mu kiganiro cyawe nige waguhamagaye udashaka kunjijisha ukanjyana mu maranga mutima yawe reka nsome aho gye natekereje gusoma 20:21 umurongo wa 20:21 haranditse ngo ugahere kuri 17 yewe niho nshaka guhera haranditse ngo umuntu nyine wowe nawe ubaye nkuko nanjye nagiye mu gusenga kwanjye nkuko byumva nkuko umukara oya oya gye urumva impamvu nshaka guhera aho hantu umva rayira nawe uramutse ugiye mu mujyo nifuza ko twese tugendana muhahera ku murongo wa 17 baravuga ngo nkunda bankunda kandi abashakana umwete bazambona ubuke n'icyubahiro biri iwanjye biri ku mana none wita ukomeza 20:21 koro ibyo bintu uri mumbwira ntabwo uzi icyo nshaka kuvuga jyewe niyo mpamvu urimo ushaka kunjyana mu murongo wawe wowe jye mfite icyo nshaka kuvuga kuri iyi mirongo reka bariyo bansomera niyo nshaka nanjye uratuma rero gusomera iyindi kuko niba ugiye gusomera bibiliya nanjye ndagusomera iyindi mirongo umurongo tugiye gusoma pasta haranditse ngo ururimi rwiza ni rwo ruhuza inda y'umuntu kandi amagambo meza yunguka niyo amuhesha guhaga ururimi ni rwo rwica kandi ni rwo rukiza abarukunda bazatungwa n'icyo ruzana ururimi rwanjye nanjye narusohoye bitewe n'impamvu nta muntu nashinguye nta muntu najyanye nawe nahirikiyemo ngo aguhemo hanyuma ngo umuntu avemo yajandamye cyangwa yasomye inkeri ni amagambo bakunze mu bingano bitandukanye ayo mazina y'abo bantu ayo magambo yabo niyo nasabye mu mazi kiriki ndakoze cyane ahubwo noneho kugira ngo kumenye inkuru nziza kuruta ibindi umaze kuvugana na Eliane niyo nani turavuze ngo ariko uwiteka umusaza wanjye nanjye ni mushiki wanjye twese mbere y'ibindi turi abanyarwanda ubuge na Eliane nta kibazo dufitanye oya ngo yarakubabariye ikiganiro nakibonye ngo yarakubabariye ikiganiro nakibonye yagikoze yarakubabariye tuvuganye rero kuri telefone nawe Imana ishimwe ibyo ni nabyo bikwiye kuranga abakozi b'Imana n'imirimo yayo rero urabona Adlaira yewe ari umudamu wa muri Amerika witwa Priscilla Coleman afite ikinyamakuru cyitwa ngo Source Rwanda barakana birengagije icyo kiganiro yarakibonye aranakinze umugore yaranditse ati Korode ni DMI ni maneko w'igihugu cy'u Rwanda abaza mu biganiro kandi aho bakoranye ibiganiro bitwa abapasiteri bagenzi be nuko biba bimeze
abaneka bapasiri bagenzi baba pasiri bagenzi bagira iko bakoze imana bavuga ubutumwa rero niba bavuga na kore mari sinzi ngo ninde ninde kinzi ariko iyo mbonye amagambo aturuka mu kanwa kabamwe ngo uragafungisha abantu akazi kero gufungisha abantu bikavugwa n'umupasiri wa hano mu Rwanda undi nawe agatinyuka ari umudamu umwe mu bapasiteri akaba ngo korode ngo yinjiye abagore ahantu yinjiye abagore ahantu yatuye mu murenge wa Kinyinya Kinyinya sindanarara mu kabiri nshobora kuhakorera ibiganiro kurara rumwe n'Ikinyinya ariko sindarara ku Ikinyinya n'umunsi n'umwe ibyo rero ugasanga ntaho bitandukaniye n'ibyifuzo bya kure mani by'ikigarasha kinyandikaho n'ibiganiro kandi birahari yakoze Claude reka reka mfata ayo magambo nkayayahuza n'ibyo kure mani yavuze impamvu nari nguhamagaye nashakaga kwimenyera nyirizina ukuri nimba koko warashyinguye abantu ukoresheje umugenzo nk'uriya ngire nicyo ndikubazaho nk'umukozi w'imana kubera ko jyewe sinshaka kwinjira muri beef mufitanye ibyo ni ibintu biri hagati yanyu mufite gukemura mu buryo bumwe cyangwa ubundi mvuge ngo Rayira mujya mubona wari manager wa Dorigogo namubonye muri hotel asambana n'umugabo bari bari kumwe n'umugabo kandi atari umugabo wawe nkabibwira muri social media ikirenze kuba njye narasenze nkavuga ngo mana banyikoreye bose mana ayo magambo ntabwo ari umunge ibyo ntacyo bitwaye njyewe iyo nzi nta k'umuntu yandenganyije ko mbigenza tagenda nkihererana n'Imana ariko buri wese agira inyogo yo wa mugani wa babandi wa mugani wa His Excellency niwe waduhaye umurongo tugenderaho muri uyu mwaka ngo buri wese afite uburyo ngo ufite uburyo bwawe ngo nange ubu nibwo buryo bwanjye twitware muri ubwo buryo ubwo nawe ubwo nibwo buryo bwawe wa mugani w'umukuru w'igihugu ubwo nibwo buryo bwawe buri wese agira uburyo bwe rero jyewe ikintu nashaka kukubariza nari nguhamagaye nshaka kubaza nuko nabonye iriya iriya ntuza wakoze byo kohera amabuye n'iki byanteye kunyibaza wa muntu yegeye ubu ndacyagenda mu gakiza aho mbwa nabo baba ndacyari umwana mu gakiza mba nkeneye gusobanukirwa mba ngira ngo ntazageraho ntandukira nkafata ibitari byo kuko jyewe biriya bintu nabibonyemo nk'imigenzo y'abapfumu ntabwo ni umupfumu kandi iyo muri mu rusengero iyo twigisha ikintu cyitwa deliverance kandi numvise hari n'uwavuze ngo yakoranye deliverance umugore ni ukuvuga amagambo ya nubango ni ugusubira mu gisekuruza cyawe cyaho uvuka iyo ni deliverance umuntu akava kuva wavuka arayira so arayira nyina warayira ninde se warayira ninde nyirakuruza warayira ninde iyo myuka yose yagiye inyura muri abo bantu bose iyo rero niyo umuntu afata akavuga ngo deliverance ndagutandukanya n'imyuka y'abakera bose ndacagagura nacagagura urusengero rimwe na rimwe usanga abantu barimo baracagagura n'intoki kandi ukaba umusanga nta kintu barimo baratema ariko bakatakata n'intoki wacyumva buri muntu wese rero agira uko asenga kandi agira imitekerereze buri wese agira uburyo bwe gusenga mu gusenga k'umuntu hari usengera mu mutima kubera agahinda yo mu mutima hari utaba ashaka gukumbura umunwa agatekereza kuko imisengesho imana ikabyumva hari n'undi nawe usenga asakuza na yuko usenga asakuza ari byo bituma imana yumva hari n'undi nawe ushobora gusenga akora jesite z'ibintu runaka ibyo byose nabyo ni ugusenga rero ntabwo nohereye abantu kubera yuko ntabwo nta muntu twari turi kumwe nawe narwanaga nawe nawe nagira ishyari ngo musubikire aho ngo mwahita agwa mu mazi ngo abantu bamuruhoremo cyangwa twaze n'amazi oya rero bose mbimwe wese yumvemo amahoro ahubwo wakoraga ibyo yakoraga mbere wavugaga nabi ibyo yavugaga mbere byatumye ngira agahinda n'umubabaro nkajya gusengera hari abireke urakoze cyane mukozi w'imana duhamagaranye kuri aka kanya tukagirangiza ikibazo urabona ngo ariko twese ngo guhera uyu munsi na korode na iriyane korode avugwe mu byiza iriyane avugwe mu byiza ibitange bandebe hasi ibitare biriyane arebe hasi urakoze cyane Imana iguhe umugisha mukozi w'Imana ndasobanukiwe urakoze cyane urakoze Pastor Imana iguhe umugisha urakoze cyane urakoze yohereze ituro sawa agira ati hanashaka gukiyaringa hatagira umuntu ubona ko ibi bintu ari ukugiye buriya nkunda ngo uwanga amazimwe abambwa habona abandwa habona ni ukubandwa pana kubambwa
abandwa habona ni umugani wa kinyarwanda nguwanga bazimwe abandwa habona jewe nizanira makuru kuri teresima ashaka ibintu biza binduheraho ngo bavuze oya atagira nubona mbivuzeho ngo avuge ngo nkuyu azanye Claude gute Claude ni inshuti yanjye gusa ntabwo ibintu yakoze aribyo nubwo bisobanuye ntabwo arampunze sinoze sinoze pe ntabwo biriya bintu yakoze ari byo biriya bintu ni imigenzo y'abapfumu nababwiye umurongo mu gusoma uriya iyo ukoze ikintu ukagerekeresha amagambo iyo ukoze umutongero sibyo kandi uwo mutongero iyo ikintu utongereye cyangwa se umuntu ukoreye adafite imbaraga z'Imana zimuriho umutongero umugiraho ingaruka ubumensho ni izina ryerega none se izina ryawe kuki habayeho kwita abantu amazina kugira ngo tugire itandukaniro nubwo abantu bitiranwa ariko uko biri kose uwo mwitiranwa hari imbaraga zishaka wawe undi mufitanye ikibazo wawe undi umutima wawe uri gutekereza nubwo nashobora kuvuga baraka hari n'undi baraka ariko kuko na mention imbaraga izina baraka za mbaraga zirakurikirana wawe undi dufitanye na wawe undi mu mutima wanjye birimo bishya urumva ziriya rero ni imbaraga gye ukuntu nabibonye ziriya imbaraga nagariza umukozi w'Imana anyihanganire na namwihamagare kugira ngo abantu batanagira ngo ndamwibasiye ni inshuti yanjye ariko gye wahari aho urukuri ndahavuga ziriya ntago ari imbaraga z'Imana sibyo biriya ni imigenzo ni it's a ritualist ni rituals ni imigenzo kuko umugenzo wose ni ikintu ukoze ukagikurikiza ukagerekeresha amagambo ubutongereye ubugitongereye cyane sibyo kandi mu banyarwanda baravuze ngo hica iki hica umutongero uriya ari kugenda akajya imbere y'Imana akavuga ati Imana ntangira ubutabera kuko urabizi ko ndengana koko uruta uko yajya gutongera niba utaravukiye mu bapfumu bagiyemo nabagiyemo of course nabagiyemo mbavamo niyo mpamvu biriya bintu ndabizi ntazagira umuntu kubeshya ngo akoreshe ngo ibintu by'Imana none se iriya ni bibiliya yari afite ibuye bibiliya ni bibiliya ibyo rero ntazagire n'umuntu wundi ugushuka ngo gukoresha ibintu nka biriya urumva uri muri gahunda zo kwizera Imana ujya utakira Imana aba ariyo itanga ubutabera twese twahuye n'ibibazo twese twagize ibibazo twese twahuye n'abaturenganya twese twahuye n'abatuvuga baturenganya twese twahuye n'abatugambanira ariko nyamara nta nubwo twaje kuri media ngo tujye gutakira Imana turi kuri kamera wigize umbana kuri kamera ariko hari ikibazo nagize ndasenga senga Imana yo mu ijuru iransubiza sibyo ubwo rero ntazagira umuntu biriya bintu simbizi buri wese agira uburyo bwe his excellency niwe yavuze ngo njye mfite uburyo bwawe njye nawe ufite uburyo bwawe buri wese agira uburyo bwe sibyo ariko njye buriya buryo nabonye ntabwo bwankomvense nibyo twavugaga tugarukaho ibidakwiriye urabona no status niyo Claude yagarukagaho bavuga ko afite abana n'abagore yagiye ata kubizana ku karubanda ndabisoma yewe oya yereka tujye tuvuga ibintu mu mazina yabyo abantu batazajya banagira ngo turi kugira umuntu n'umwe twibasira hano ari status ni y'umupasteri witwa Pastor Fan sibyo ngo rero Claude ntagira aho abarizwa we icyakora yabonye umugore ufite amafaranga aramwinjira yashira akagucika ni ukuvuga ngo yarabanje yinjira umugore uba mu mayaga ari naho nawe avuka babyarana abana babiri aramuta yinjira undi i Kigali ikinyinya babyarana abana batatu ngo ntibabaye batanu uwo nawe aramuta noneho yaje gushaka undi bakora ubukwe witwa Godance babyarana umwana umwe babaye batandatu ndababara kera ngo njyewe ndavuga ibintu biri hano ntabwo nshaka umuntu uzavuga ngo nibasiye umuntu ndavuga ibintu biri hano bifite ibimenyetso n'umuntu yambaza nkabisobanura babaye batandatu ndi kubababarira uwo mugore yaje kumenya abo bagore bose yagiye atana abana niko gusaba divorce baratandukana nyuma yinjira undi mugore i Nyamata we sinzi abana bafitanye ubu rero yinjira undi we ndakeka batarabyarana gusa buriya ngo afite abana benshi aho ageze atera inda nagira aho abarizwa akaza ikindi cyiciro buretse n'uwo bari kumwe ngo ni umugore ufite abana bakuru ubanza atakibyara yaracuze
iyo ndebye ukuntu girirwa abeshya abantu birambabaza yarananiwe no kwishyurira abana be amafaranga y'ishuri mwakire neza ijambo ry'Imana shimi Imana n'aryo no mushumba arishyize kuri Status urafuza bira Claude yagiye nsomye ibintu byanditse mu mbabarire nta kintu nongeye mo urafuza bira Claude yajyanye ku musozi jewe ntacyo nkuye iyo ntuzu yishire hatagira umuntu uzakubona ntacyo nkuyemo nani cyo nongeye nahara harakitso nitsaga ahara kadomo ngaceceka harakitso nka uko byanditse nakire neza ijambo ry'Imana abana batandatu 6 kids outside uhuza rero abantu Claude yagendaga avuga arangije Claude mu bantu yajugunye mu nyanja ajugunyamo yajugunye mu mazi Pastor Fan arimo yego urabona hari impamvu yo kumujugunya cyangwa nayo uko yasomye aka bintu munzana gusesengura ibyo mu ba gospel ntari umugospel ariko ni inshuti zawe bose ni inshuti zanjye mwese we ni umukristo wowe Jewe ndagatambye. Nonese. Genda gatambye. Ntago ndumuheza ngo ni widini. Narimwe. Aho ngaho ni wasawa. Ntago ndumuheza ngo ni widini narimwe gusa nemera imyemerere yose ihurira ku mana. Cyane. Sibyo? Ni nawo mpamvu mbona muri gospel ejo ukambona muri sekira hose nkatwika. None abantu batwiyamye ati va kuri Eliane ajya kumanajinga dore imbogo. Ariko barambaza iki? Ndabizi se. Ndamuvaho. Ubundi ni njye wamuzanye hano. Sinzi. Bajye bizana hano twe tuzaya tubacembura da. Kandi nabo muri kandi muri comment nabo muba muvaho bamuveho kuko muri comment bamugiyeho cyane. Bajye kuri nde? Kuri Eliane. Tere binsaba kumuvaho kuko nabo bamugiyeho muri comment narabibonye. Eh batutsenga umugore antese SMI ngo ntabwenje. Mani nabo bagera kuri Mutesi aya babimutuka none se uwo ngo wavuze ngo nta bwenge afite IQ machine ipima ubwo ubwenge bw'umuntu ko bungana ngo abugereranye nubwe abone ko nta bwenge aramutuka ngo amutera iseseme yaretse kumureba ariko abantu baranansetse umuntu aragutera iseseme warangiza ukaza kumureba ubugyanga iseseme ugire neza Ugirango isese menyine imere neza ungire ufite ikintu hanyuma ukungukira he simbizi nako ukungukira akabantu nibakazana ibidepression n'imishiha n'imitima mibi bafite mu mitima yabo no mu ngo zabo naho baba na mu babo bana ngo bizane kuri media baza gutukana sibyo hari ndimo ndadefanda Eliane sibyo abantu bavuga ngo abateye iseseme baburebera ikibiganiro bye baramushaka hiki kibarimo barambira ngo ngo nimuveho sawa muvuyeho nabo ne bamuveho bareke kugira iyo seseme bamuvaho se cyereka nava ku mihanda bamuvaho gute nawe uri ku mihanda imihanda tuyiriho twese kandi Eliane ga burya Eliane ndamukunda n'umubyeyi urumva nabivuze nkunda gukurikirana amagambo ye ari amagambo ye nkunda arimo inyigisho sibyo kandi ntabwo nabuntu naba mukunda ngo mbona hari magorama ngo ndeke kumugorora ikige nicyo nakoze sibyo ahubwo abangaba ni babandi baba bafana baba bavuza nduru nge ndashaka kuzakora induru nyuma ya kamera urumva atashobora kuza ngo avuge icyo icyanenga uwakunda ndashaka kuzakora urukumva ndashaka kuzakora niba nyari cyane iperereza ku bantu bose batanzeho batanga bantu ndashaka kuza ni gushaka nimero umugabo amutese nibanga rikomeye umugabo amaze kurwara ndashaka kuzaganira n'umugabo amaze nibyo umugabo we wa mbere se simbizi ariko hari ikintu ushaka kuvuga hano abantu ntibakinjire mu bintu by'ingo z'umugore n'umugabo urugo rwasenyutse rwabo ruri mu manegeka ruri mu bibazo cyangwa n'icyo ngo barutere komantere bagira aho batunga urutoki ngo hano hari mu makosa cyangwa ari mu buri rugo ruba rufite password rw'ikintu bapfuye mushaka hiki uziko bura no mu rukiko ari umucamanza kandi ari ugiye kubutabera abo bombi aho umugore n'umugabo uziko birangira babahe divorce ariko batavuze icyo bapfuye
barinda bafata divorce umugore n'umugabo batavuze nyirizina ikintu bapfuye icyo bakora bazana ibimenyetso bifasha kubona divorce ariko ibanga ryabo ry'icyuntu bapfa n'icyo bapfuye baba barizi bombi niyo mpamvu rero abantu nibafunga iminwa yabo bareke kwinjira mu buzima bw'ingo z'abandi Nimero z'umugabo we nziho rero nazatse umuntu agiye kuzima uzahantu ari ariko wanamuganiriza data ukicururiza ntabwo twe turi gucuruza ariko tukamenya n'ukuri kuko tukamenya niba Mutesi yarabereye mu bw'umugabo ibyo tukabimenya tukabikoraho iki tukabikoraho iki ko tutari abacamanza ngo turatanga ubutabera tukabikoraho iki twebwe icyo tugamije ni ukwicururiza rizana twicururize ko nabyo nubizana nzabivuga ko gye ndi mugazi yego Kandi mukazi mwabanwe nimukanantera amabuye. Kandi mukazi ni muri business. None se ubu ngubu umuntu reka tuvuga urugero ndabitanga uruhero urugero. Ndatanga uruhero urugero we reka ntanga urugero rw'abantu bakora amasanduku. Sibyo? Iyo umuntu yapfuye yabonye iyo hari umurambo nyine wabonetse warishima. Ntabwo yitaye ko banyiri kuri umuntu bari mu gahinda. Wari mu kazi aracuruza arabone aragurisha isanduku sibyo ntange rero cyane ko mba ntabibatumye iyo mbonye inkuru nk'izi ngizi kuri iyi mihanda jyewe ndishima kuko mbona ibyo ncuruza hehe inkuru zabo ziba zagushimishije none jyewe wazizanye hano hehe eh turabacembura tukanacuruza nuko bimeze ubwo ubona uyibonuza abari jyewe uzaheraho ninyibona rwose ndikwaka nimera ye njango umuntu azaza ari hafi kuzima jambo ry'Imana mwaryakiriye cyangwa nibimwe bya twaryakiriye jambo ry'Imana nasomye mwaryakiriye cyane nibimwe bya twaryakiriye basomye muri Mariko 7:6 sinibuka neza maze gusaza mashaje Mariko 6 Mariko 7:6 7:6 Urulimi rurica Migani 18 n'imigani 18:21 Urulimi rwiza ni rwo ruhaza inda y'umuntu kandi amagambo meza yunguka niyo amuhesha guhaga Urulimi ni rwo rwica kandi ni rwo rukiza abarukunda bazatungwa n'icyo ruzana Haleluya Amena Ngakire neza ijambo ry'Imana. Iri ariyo ndiyo asomeye korode. Vuga ngo dushimiye Imana. Dushimiye Imana. Eh. Yego. Bwana wageze kuri altari. Iri ngiri ryo hahe korode. Okay, Imana imufashe cyane mugire neza. Ayira Imana iguhe umugisha rero nawe. Turagushimiye. Nta kindi wambwira. Ndaba mu maso ugiye ikintu mbwira. Ndi kwirebera iminota irimo ibara hano. Ndebe ko ibyo ngomba gucuruza byaguye. Eh, shiranda yake ibyo ngomba gucuruza byagwiriye. Saka 11:01. Ibyo birahagije. Yego. Turekeraho. Turekeraho nga. Nibindi turaje mu kanya. Okay, urakoze cyane Imana igumugisha. Reka dushimira abaradukurikiye bice mutandukanye dukurikiye muhereremo abari mu Rwanda, abari hanze y'u Rwanda, Imana ibahe umugisha cyane. Yes, turabashimiye. Bye. Bye.